Afrika yunze ubumwe gasaba yuko General Karenzi yarekurwa vuba ariko se mu byukuri Louise Mushikiwabo ni muntu ki ibyo wifuza kumenyaho byose urabyumvira muri iki kiganiro iyi ni Rwanda Today irijwi ni rya Oscar dushime ngo hayikaze ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu nta munyarwanda ucagasubaho ubu munyarwanda wenda ukongeraho no kuba umudage ukongeraho no kuba mu Faransa cyangwa mu Chinwa ariko ubunyarwanda buruzuye uyu mugore kuba yarahindutse icyamamare ibyo ni ingingo buri wese adashidikanyaho kukuretse n'abanyarwanda Mushikiwabo n'abanyamahanga baramunsi cyane Louise Mushikiwabo, thank you for joining me on Upfront.